Life is a race. Kurikirana iyi nkuru kuva itangiye kugeza ku musozo, ugiremo byinshi muri ubu buzima, uzagira aho bikukura n'aho bikugeza. Hariho umusore wari uzwiho kwiruka cyane, agasiga abandi bose mu mudugudu wabo ndetse no mu karere kabo. Umunsi umwe mu mudugudu hategurwa irushanwa ryo kwiruka. Wa musore nawe abyumve, mu gitondo arabukera, aritegura neza, abajya mu irushanwa. Ubwo hari hariho n'abandi basore biteguye batoranyijwe, bazwiho kwiruka cyane mu bice by'iwabo, bari gusiganwa n'uwo musore. Nuko bose igihe kigeze baritegura, bamaze kwitegura bajya ku murongo, isaha ya nyayo yegereje ngo batangire irushanwa, barebe koko uzi kwiruka muri abo basore. Isaha yegereje, baciye imirongo, umwe aho bari gutangirira, undi aho bari gusoreza iryo rushanwa. Mbere gato yo gutangira, barabara 1, 2, 3. Ubwo abasore bose bariruka, barongera bariruka, barasiganwa, amaguru bayabangira ingata. Icyarageze, wa musore aza gusiga ba bandi bose, yewe arabanikira arabasiga cyane. Kuva irangira, wa musore ageze kuri wa murongo bari gusorezaho mbere y'abandi bose. Ubwo abari bari aho bareba iryo rushanwa, bafana uwo musore, induru bayiha umunwa, batera hejuru bati: ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ingoma barazivuza, amashi barayavuza, bishimye cyane, ubona ko intsinzi yabakoze ku mutima. Ubwo mu mudugudu wabo hari harimo umusaza w'umunyabwenge wakunze kumva bavuga cyane uwo musore, bamwirahira ko azi kwiruka cyane, ko nta n'umwe bamusiga mu karere kabo. Wa musaza nawe muri iryo rushanwa yari yaravuze ngo: reka nanjye ngende njye kureba uwo musore abantu bose birahira, ese koko azi kwiruka bingana gute? Ubwo abo bantu bose bavugaga biyamira bavuga ngo dore umuntu uzi kwiruka, naho wa musaza yari aho ngaho. Ubwo ishimwe bararimuhaye, umudari w'icyiciro cya mbere cy'irushanwa barawumuha. Gusa ariko harategerejwe ko utsinda muri iryo rushanwa rya mbere ajya mu cyiciro cya kabiri cy'irushanwa. Ubwo ni umusore wari kujyamo, akazahura n'undi n'abandi basore batsinze mu yandi matsinda, kugira ngo barebe koko uzi kwiruka kurusha abandi. Ubwo icyiciro cya kabiri kiba kirasohoye, isaha yacyo iba irageze, maze wa musore aritegura nk'uko abimenyereye, umusore w'umunyamwuga mu kwiruka, inkweto arazikweta neza ugiye mu irushanwa. Nk'uko bisanzwe barongera barabara 1, 2, 3. Abasore bose bariruka, barongera bariruka, bariruka barushana mbere, bariruka barongera bariruka. Abafana induru iruhande, baravuza, bavugiriza, biyamira, buri umwe wese afana bafana. Igihe kigeze, wa musore arongera nabo abandi arabasiga, arabanikira, arabanikira, bigera n'aho agera kuri wa murongo wo gusorezaho ari uwa mbere. Abafana be batera hejuru, ariyamira, ingoma barazivuza, indirimbo bararirimba, mbega ibyishimo kuri bo. Ubwo wa musaza we akomeza kwirebera yiturije, habe no kubuja, habe no kumwenyura, habe no kubumbura umunwa, areba ibya wa musore. Abantu bose biyamira, bavuga bati ngo azi kwiruka. Ubwo irushanwa ryari rirangiye, buri umwe wese akora kuri wa musore, avuga ngo félicitations, uzi kwiruka wa mwana we. Wa musore amaze kubona ibihembo byiwe, yumva bigaragara ko yishimye mu maso. Wa musaza nawe w'umunyabwenge cyane atera udutambwe duto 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 duto, yegera wa musore, aramubwira ngo: "Musore muto, twakubonye cyane, uzi kwiruka rwose, warabitojwe pe, uzi kwiruka cyane. Kuba wasize aba bantu bose mu byiciro bibiri byose, turi kurusha n'uburebure, ariko wabasize. Wa musore, uzi kwiruka koko, twakwemeye." Umusore nawe uko bisanzwe biramushimisha cyane, aramwenyura. Ibyo birangiye, wa musaza aramubwira ati: "Rero umusore muto, ndifuza ko hari irindi rushanwa tujyamo." Umusore abyumvise abyumva vuba, ati: "Nta kibazo." Wa musaza nawe afata umugabo w'impumyi ndetse n'umukecuru wari ushaje ku buryo bukomeye, ugendera ku kabando, arabazana, begereza wa musore, ati: "Turabona mugiye gusiganwa nawe." Wa musore abibonye aratungurwa, ati: "Ndaba si n'irushanwa cyangwa ibindi?" Araseka cyane. Umusaza ati: "Irushanwa ni iryo, mwitegure mwiruke." Wa musore n'icyizere cyinshi bajya ku murongo bara gatatu nk'ibisanzwe. Bajya gusoza gatatu, wa musore ageze kure, ariruka, ariruka, agera kuri wa murongo bari gusorezaho. Ariko igitangaje ni kimwe, uko babandi bari kwirukana nawe bari bataraterana intambwe n'imwe, bari bakiri kuri wa murongo wo gutangiriraho. Wa musore ageze kuri wa murongo wo gusorezaho, atera amaboko hejuru, ariyamira, ati: "Nabatsinze." Yikoma mu gatuza, ati: "Ndakaze." Ariko agiye guhindukira, uko bisanzwe yumva ko bagomba kumukomera amashyi nk'ibisanzwe ko yatsinze, abona nta n'umwe uhuje nawe mu ntsinzi agize. Biramutangaza cyane, arumirwa, atera urutambwe yegera aho umusaza, aramubaza ati: "Ese noneho bigenze bite, ko nta n'umwe nigeze mbona turi kumwe muri iyi ntsinzi, ko nta n'umwe wigeze uririmba, ko nta n'umwe wigeze uvuza ingoma, ko nta n'umwe wigeze ukoma amashyi, kandi koko natsinze? Ahubwo bigaragara ko natsinze cyane, turi nabo twari kumwe mu irushanwa, nta n'umwe nabasize intera nini cyane, nta n'umwe wigeze uvaho twari no guhera. Ese ni ukubera iki?" Wa musaza aramureba, aramwitegereza, amwenyuramo, aramubwira ati: "Subira mu irushanwa, subira mu irushanwa. Ariko noneho uko muri batatu wowe ni n'uyu mugabo w'impumyi ndetse n'uyu mukecuru. Itegeko ni uko mugomba kugirira rimwe kuri uriya murongo wo gusorezaho irushanwa. Wa musore abyumvishe ariyumvira, ariyumvira, ariko yegera wa mukecuru ndetse na wa mugabo w'impumyi, abafata ibiganza, arabegereza, abara gatatu nk'ibisanzwe, batangira gutera udutambwe duto duto, bagenda gahoro cyane, gahoro ku buryo bushoboka, gahoro gahoro. Igihe kigeze bagera kuri wa murongo wo gusoreza. Ubwo bageze kuri wa murongo wo gusorezaho, abantu bose, abafana impande zose, bari batangiye kare gukoma amashyi, ingoma bari batangiye kuzivuza, indirimbo bari batangiye kuziririmba, bari batangiye kubyina, bari batangiye gukora ibintu byinshi bigaragaza ko bishimye. Barishima ku buryo bukomeye cyane, ariko bigaragara ko byari bitandukanye na mbere. Wa musore abibonye arumirwa cyane, yegera wa musaza amubaza ati: "Ese ni ukubera iki? Kubera iki noneho mbona abantu bose impande zose bishimye, bishimiye iyi ntsinzi kuri aka kanya, cyane cyane bitandukanye na mbere? Yego, mbere ni kuko bishimye, ari benshi, twafatanya mu ntsinzi, ariko ntabwo ari nk'ubu ngubu, kuko dore ndaranganya amaso hose, nta n'umwe utishimiye iyi ntsinzi. Ese ni ukubera iki?" Wa musaza aterura amagambo, abwira uwo musore ati: "Umva musore muto, ubu ngubu nibwo utsinze bya nyabyo. Muri aya marushanwa yose wakinnye, ubu nibwo watsinda. Iyi niyo bita intsinzi." Iyo niyo bita intsinzi, kubera ko ntabwo ari igitangaza gutsinda, ahubwo igitangaza ni uburyo utsinda. Gutsinda ubwabyo si igitangaza, ahubwo igitangaza ni uburyo iyo ntsinzi uyigeraho.